yasoje kurya akora agakapu mu mugongo aragafungura ngo akuremo amafaranga yishyure asanga nta kintu kirimo. Mu gakapu hari harimo amafaranga y'inote harimo n'agatelefoni. Amafaranga amwe ari kuri simukadi yari muri ako gatelefoni andi ari inyuma yako. Yagize ngo aribeshye asaka no mu tundi dufuka tw'ako gakapu arabibura, yibonera utumekapu gusa yaravuye kugura. Umutima wateye vuba agira ubwoba kuko yaramaze kubona ko bashobora kuba bamwibye. Yakoze mu mufuka w'ijipo imufashe yari yambaye, nubwo nawe yabonaga ko nta kintu kirimo, arisaka afata imifuka yishyira hanze, asaka mu nkweto, akora mu bisuko, ata umutwe. Umuseriveri nawe arabibona ko umukobwa bamwibye. Yakomeje kwisaka ahantu hose, akuramo ikote arirambika ku meza, yariragaho ngo asake neza ntiyagira icyo abona. Seriveri nawe yabonye ko amaze ibyo kurya, amuzanira agapapuro kari kanditseho icyatanu yagombaga kwishyura. Noneho yasaze kurushaho, ariko nanone abona ko ntahari bucikira atishyuye. Uwo museriveri yamufashe ku rutugu aramubwira ati kutishyura so ugakomeza kwishimashima no kwisakasaka bimeze bite? Umukobwa ati nta mafaranga mfite nawe urabibona, amafaranga njye na telefoni barabyibye. Seriveri ati none urumva biragenda bite? Umukobwa ati baranyibye yewe, urumva se biragenda bite nyine? Uwo museriveri wari umusore yamurebye mu maso aramubwira ati bakwibiye hano cyangwa bakwibiye hanze? Umukobwa ati uko biri kose banyibiye hanze, kuko aho ninjira nta muntu wigeze anyegera. Seriveri turi gukomeza kwisaka abantu bakakurangarira. Icyiza nuko wakwishyura ugasohoka ukareka kubiteza. Abantu bose bari bahagaritse kurya bari kureba uko umukobwa yarakomeje gushakisha n'adashakirwa ari gukuramo inkweto akongera kuzambara ngo arebe ko yabona telefone n'amafaranga. Bose barabibonaga ko bamwibye byanga bikunda ariko ntawe ari kumwishyurira. Seriveri akimara kumubwira ko icyiza ari uko yakwishyura agasohoka akareka kwiteza abantu, umukobwa yatangiye kurira atari kumwajya mugira impuhwe, mbishyure se yo nkuye kandi banyibye. Seriveri yamurebye nabi aramubwira ati bizane iyo mikino hano. Ubwo se ndabwira databuja ko umukobwa yaje hano akarya akananywa ku buntu akarira akagenda atishyuye, mujye mwibembeza kuri bene wanyu cyangwa kuba batereta, nta n'isoni aho wahereye urangaza abakiriya ukababuza kwirira. Umukobwa yumvise ubuzima buhagaze mu mutwe birivanga. Yafashe smartphone yari afite mu ntoki yambaye ekuteri ari kwiyumvira imiziki ngo arebe mu nimero za musaza we, yibuka ko iyo simukadi yari iri muri iyo telefoni nini atari yakemejeho amanimero y'abantu. Yatangiye kwibuka imibare yari igize nimero ya musaza we, yumva utari kuza neza, abwira seriveri tuwasiga indangamuntu se nkazayazana kundi munsi, kuko ndi kuvuga ko banyibye ugakomeza kunyishyuza wibwira ko ari byo ndi kwigira. Seriveri atizana iyo ndangamuntu ntarebe. Yari ifashe arebye asanga umukobwa yitwa Jennifer. Yayimaranye nk'iminota ibiri, Jennifer abanza kwambara ikote rye neza, agiye gusohoka seriveri aramufata aramubwira ati abajura batwibye muri ubu buryo ni benshi, indangamuntu se ushaka ntiwayigumisha hano ukazajya gushaka indi, cyangwa ntiwagera hano hanze ukavuga ko utikwibye? Uribaza uvuze ko wataye indangamuntu ukavuga ko hari umuntu wayitoraguye ntayiguhe, bataza kumfunga cyangwa bagafunga boss? Ubundi se nuyisega boss agakenera kurangura nawe azayijyana bamuha ibirayi bimaze kurya cyangwa bamuha amaji aza acuruze ayitangeho ingwate? Yarisekeje arongera aramubwira turetse ubutesi mwihaye, urumva njye nagukopa nta n'icyumweru maze muri iyi resitora? Bahita banyirukana rwose kandi aka kazi ndagashaka. Mbwira niba utishyura aya mafaranga guteze polisi mbabwire ko haje igisambo, cyangwa mpamagare boss wazana inkona kwereka ko nta muwagira abajura nkamwe mwitwaza utwo dusura twanyu ngo mwatuma umuntu asenya business ye. Ikibazo ni ukuntu uri umukobwa mwiza ariko ukaba ugira amanyanga. Niba ari ukubayeho umenye ko njye ntabikozwa, nyishyura cyangwa bibe bibi kurushaho. Jennifer yari umugerageza kwibuka nimero ya musaza we ahamagaye ntiyacamo. Kubw'amahirwe ako kanya yabonye ubutumwa bumubwira ko ahawe SMS z'ubuntu. Yishimyemo yandika nimero ya musaza we ayikuye mu mutwe muri telefoni, yohereza akamesaje kagufa amubwira tumva kare mbabarira wohereza 2,000 kuri iyi simukadi wihuse, ibindi ndabikubwira nyuma. Baranyibye mwana, none nabuze kwishyura muri resitora kandi ndacyari mu isoko. Hashize umunota atarabona amafaranga, yongera kwandika indi message avuga ati karibu mwana, wakohereje nibura icyatanu gusa, mwareba ukumva hano, uzi ko bari kumbwira ngo ndi umujura, ngo nari nshaka kubajijisha nkarya nkagenda ntishyuye, ningera mu rugo ndagusobanurira, shyiraho icyatanu wenda ndagaruka n'amaguru. Yakomeje kureba kuri telefoni abona message ya you have received. Umutima wagiye mu gitereko, ntiyanareba neza aho amafaranga aturutse, areba kuri code yari handitse ku gikuta, yishyura icyatanu yarakoresheje. Seriveri yabanje kureba niba koko amafaranga amugezeho, umukobwa asohoka ababaye cyane afite n'umujinya mwinshi. Yarebye kuri balance asanga hasigaye 7, arishima atega imodoka ya 400. Yageze mu rugo ababaye ariko anishimyemo, akibona musaza we yaramusohoje aramubwira ati sha urakoze, nukuri urakoze pe, iyo utayohereza sinzi uko nari kuhava. Uzi ko iyo ndeba nabi seriveri yari kunkuramo n'imyenda, yaratangiye kumbwira ko ari bufatiye telefone akayigira ingwate. Ubundi se ko nagusabye 2,000 ugashyiraho 3,000, nako ni 3,200 kuko nishyuye asigara 7 kandi njye nta mafaranga nari mfite. Wari uzi ko ndi bubikuze bakankata 200 ahari, gusa wumve ngo urakoze nubwo bwose iyo banyibyariyo menshi. Umusaza we yarumiwe aramubaza ati ariko Jenny ufite ikihe kibazo? Ibintu uri kumbwira ni ibiki? Jenny fate mwana we kugira utyo, si wowe horeje amafaranga se? Maze ntabwo ukuntu nawe ushaka kunjagaraza.
Karibu yarasetse aramubwira ati nyamara wasaze si gusa, cyangwa ari uvuye gusura akaba yakuguriye amayoga ugasinda. Yaramwegereye yihumuriza ku mazuru, yumva umukobwa atigeze asoma ku nzoga. Karibu iramubajije ati ariko ubundi byagenze bite, wasanga wenda ndi gukina mu byo ntazi da. Jennifer yagize ikiniga aramubwira ati ubuse nzajya ntakira ndiko nawe umbereye nk'abandi, uretse kwirata wonyohereje amafaranga utazi uyoherereje. Karibu yarirakaje ati ariko ubwo wigize ibiki, iri gutangira no kugira ikiniga ngo sindi kumva ibyo uri kumbwira kandi bitumvikana, none se uragira ngo numve ko nakohereje ayahe mafaranga? Jennifer agiye muri SMS ngo amwereke message y'amafaranga yohereje. Yarebye amazina asanga atari ya musaza we Karebo. Yarasetse aramubwira ati kandi urumurezi Kare, uzi ko ariyo mpamvu wakomeje kunjijisha ubanga kwemera ko wayohereje, kuko wari ubizi neza ko wasabye undi muntu akaba ari we yampa. Basi mbabarira natumye uguza undi muntu, nari mbizi ko nta mafaranga ufite, ariko nyine unyihanganire nta wundi nari kubibwira. Karebo yaramubwira tuzi n'ikindi, ndabwira mama kuvoze wasaze byarangiye, ntiwigeze umpamagara ngo nguhe amafaranga, nta message wigeze unyandikira, yewe nta n'umuntu wantumyeho, none uruvuga ko nakohereje amafaranga, uri kurota se mbimenye? Jennifer yongeye kureba muri telefoni amwereka ubutumwa bwo yari yamwoherereje. Yamweretse muri telefoni ye. Karibu arasoma tumva Kare, mbabarira wohereza 2,000 kuri iyi telefoni wihuse, ibindi ndabikubwira nyuma. Baranyibye mwana, none mbuze yo kwishyura muri restaurant kandi ndacyari mu isoko. Yari bigishije tuzi kuri serious se. Yakomeje gusoma ati Karibu mwana, wakohereje n'ibiri cyatano gusa, ngarebe uko mva hano hantu. Uzi ko bari kumbwira ngo ndi umujura, ngo nari nshaka kubajisha nkarya nkagenda ntishyuye, ningera mu rugo ndagusobanurira ashyiraho icyatano wenda ndagaruka n'amaguru. Akimara gusoma yamusubije telefoni, amureba mu maso aramubaza ati Jennifer umeze neza? Nawe tumeze neza gute se kandi banyibye? Wenda byemeze neza kuko wamfashije kuhikura, ariko ukuntu uri kubihakana nkaho nta cyabaye, nkaho nta kintu wigeze umfasha, biri kurushaho gutuma mera nabi. Karibu aramubwira ati ngaho mbwira inkuru yose uko yagenze nk'uko wari wabinsezeranyije. Jennifer ati ndumva ntakiri muri mood yo kubikubwira. Karibu ati nawe ntukivumbure, ubu se kubimbwira urumva ari ibya danje? Yariruhukije ati nta kundi reka mbikubwire nyine, urabizi ko nari nagiye mu isoko kugura twa turabero n'utundi tuntu. Nagize mu nzira ati farampamagara ngo njye kumusura, mubwira ko ndi kujya mu isoko ko ndi bumunyureho. Nagiye kumureba mbere yo kujya mu isoko, bigeze saa 7 ndataha. Iwabo navuye ntariye, nubwo yaratetse byenda gushya, musigana n'umutipa ruje kumureba iwabo. Ntabwo nifuzaga nyine kubabangamira. Nawe urabyumva, saa 7 nari nshonje. Nabanje kujya mu isoko ngura utu make-up ntushyira mu gakapu, shyiramo telefone ntoya n'amafaranga nari nsaguye. Kubera ko inzara yari nyinshi, navuze nti reka mbande njye muri restaurant. Nahise nambara ekuteri ncuranga umuziki muri smartphone ndakomeza. Ninjiye naruze ibyo kurya by'igihumbi na ji ya 500 bibiri. Maze kurya ndakuye agakapu mu mugongo ngo nishyure, nsanga banyibye telefone n'amafaranga nari nsigaranye. Ariko ninjya guswapisha ndaguha nyine, ahubwo sinzi ukuntu nibutse nimero yawe, biri serita yanyohereza bari kunyivugana. Karibu yamurebanye impuhwe aramubaza ati ubwo se uretse telefone amafaranga wayibanye nawe nangahe? Niwe ati nifite 4,000, inote 2 za 2. Karibu ati zo make-up waguze urazifite se? Nawe ati singizi, zo ntawazibye. Ubundi se ninde wakwibara bero n'ubu burahure? Karibu ati harya ngo wakeze ko amafaranga nabwiye undi muntu akayakoherereza. Jennifer ariko kuri kumbwira ngo nasaze, wowe urumva utasaze? Karibu ati ninkubwira ibyo ngiye kukubwira, wowe ubwo urishyira imbere tukujyane kwa muganga kuko nawe urabyemeza ko wasaze. Yaramubwiye ati ngaho uvuga nimero yanjye mu mutwe. Jennifer ayivuze asoje kuvuga imibare yose. Karibu aramubwira ati none se nimero yanjye irimo 6? Iyo 6 uri gushyiramo ni iki? Ko njye harimo 3. Jennifer yikanzemo aramubwira ati ntumbwire ko atari wo nandikiye. Yongeye kureba nimero yari yandikiye agereranya n'iya musaza we asanga yibeshyemo umubare umwe. Uwo yari yandikiye ntiyari Karebo. Karibu nawe byaramutangaje aramubaza ati umuntu wamwibeshyeho ahita kohereza amafaranga. Jennifer yabuze igisubizo amuva mu maso kuko nawe yumvaga asebye ajya kwiryamira. Gutekereza ibyari bimubayeho byaramuvangavanze. Yongeye kwitegereza nimero yari yandikiye areba amazina y'uwo yari yibaruyeho asanga yitwa Junior. Yarasohotse abwira Karibu ati mwana uzi ko yitwa Junior? Karibu ati warebyeho amafaranga aturutseho usanga ari inde? Jennifer umugani nanjye niguye njya kureba amazina ye kandi nari kureba muri message yangize amaze kuyohereza. Yarayirebye ariko asanga y'irindi zina ritari Junior. Karibu yamusabye imbabazi aramubwira ati mwana wihangane kuko ntaguteze amatwi neza. Numvaga wasaza ariko noneho ndumva nanjye byakubayeho uteye urujijo. Ubwo se uwo Junior nawe yabasabye undi muntu kuyakoherereza? Ubundi se Junior uramuzi? Jennifer turi kumbaza ubusa nawe, nkaba nari nzi ko ari wowe se? Karibu ati uko biri kose umwandikiye ziriya message nawe atayafiteho ahita ashaka undi muntu arabimukorera. Ubu se we yabakuzi wenda? Reka nemere ko utamuzi ariko warakuzi. Bamaze umwanya batavuga. Karibu aramubaza ati none ko nta mafaranga mfite uwo musore uramwishyura amafaranga ukuye he? Ko bitatari menshi. Jennifer ariko nawe sinzi uko yabigenje. Yashyizeho 3 kandi nasabye 2,000. Ariko nzamwishyura nimara guswapisha kuri Zumukadi nzi ko ariho 900 sinzaburaho nkora 2,100.
Caleb ati yagwishyiriyeho 3,200 utazamwambura n'igiceri na kimwe, ahubwo se wamuhamagaye? Jennifer ati nta mayinite mfiteho. Nawe ati nta mafaranga usigaranye yese? Yari yaguze ahamagaye nimero ya John icamo rimwe irikupa, yakomeje kugerageza igacamo rimwe igahita ivaho. Caleb yaramubwiye ati ubuse ko wagira ngo yagushyize muri blacklist wamwihoreye ubundi bumuretse n'icamo zabo yamuha. Ubwo nyine reka tumushimira nubwo tutamuzi. Jennifer asubiye kwiryamira kuko yakundaga kuryama ku manywa. Caleb nawe yasigaye abyibazaho ukuntu umuntu yohereza undi amafaranga atamuzi agahita anamuboroka. Jennifer we nta yandi mafaranga yari afite, ahubwo yari yagize amahirwe John yamurengerezaho 1,000 kuyo yari asabye kuko yari agiye kuyakoresha swapisha simukadi. Hashize iminsi 2 ajya guswapisha ibyo guhamagara ya nimero arabyirengagiza. Icyakora yari yayisevinze. Yanze kwirirwa guza abantu ngo yishyure, aribwira ati ubwo nyine yakoreye Imana. Iyo aba ukeneye ko mwishyura yari kumpamagara akambwira ko nibeshye nimero, none nawe yarandetse. Hashize ukwezi amuhamagara igacamo rimwe, afata umwanzuro wo kuzamwishyura ari uko bavuganye. Nyuma y'amezi 3 Jennifer yarabyibagiwe, yarabifashe nk'ibintu byabayeho bikarangira, ntiyari akinabitekerezaho. Yibereye mu rugo, umukobwa w'inshuti ye witwaga Leah yaramuhamagaye kuri telefoni, amuhamagara rero amubwira ati mwana umusaza wanjye arapfuye. Jennifer byaramutunguye kuko arazi ko umusore ari muzima. Yamubajije ikimuhitanye, nawe ati moto yacitse feri iramugonga agwa munsi y'umuhanda arapfa. Jennifer nawe yarababaye cyane kuko umusore wari wapfuye bari baziranye. Nta kindi yatekerejeho, yahise ajya kumureba ngo arareyo kuko bari gushyingura ku munsi ukurikira. Yariteguye ajya kureba Leah, iwabo hari mu nkengero z'undi mujyi. Jennifer ageze mu mujyi abanza kunyura mu isoko. Yari agiye kugura rinete n'agapfukamunwa byo guha Leah kugira ngo narira bari gushyingura wenda azabe nk'ubyihishemo. Yarabizi ko ashoboraga kuza kurira cyane, amaso agatukura, bityo agura rinete za fime. Yasohotse mu isoko anyura mu muhanda wo hepfo. Haruguru hari haparitse abamotari, arebye yabona umusore wari wambaye agapfukamunwa ari kugenda yitonze asa nk'ugiye mu isoko nawe. Jennifer akimubona yaramusifuye, abamotari bahita baza bose bamubaza bati sister tugutware tukugeze he? Bamwe batangiye kumuha kasike, arababwira ati oya uriya musore niwe nsifuye. Yakomeje kumusifura. Uwo musore wari wambaye igikote kirekire n'agapfukamunwa n'ingofero areba hepfo abona ko Jennifer we yasifuraga. Yamugeze iruhande aramusohoza. Jennifer aramubwira ati mbabarira nkwibeshyeho. Umusore ati nyibeshyeho? Wari uzi ko ndinde? Niwe atari umukobwa w'inshuti yanjye ufite umusheri muteye kimwe, murareshya kandi mufite umubiri ungana. Ahari nuko wambaye ingofero n'agapfukamunwa bigatuma nkwitiranye. Umusore yabikuyemo. Jennifer amureba mu maso abona ari n'umusore mwiza utagize icyo atwaye, amusaba imbabazi aramubwira ati nyihanganire kubwo kuba nkwibeshyeho. Umusore aramubwira ati nta ribi, ibyo ngibyo bibaho. Yongeye kwambara agapfukamunwa arigendera. Abamotari bo basigaye bivugisha ku kuntu Jennifer ari mwiza, ateye neza, bamwe baturiye umusore ni fake. Njyewe nyibeshyeho nasigarana kanimero. Yambaye neza, afite uruhu rutemba itoto, acisha bugufi, mbese ntacyo wamunenga. Abandi baratebyaga, umwe aravuga ati ngiye abishaka nari no kumutwara ku buntu, ariko akamaka nimero tukajya tuvugana. Anafite ijwi ryiza byatari, kuri telefone ho byaba birenze. Jennifer yigire kureba Leah asanga abantu bose barize bahogoye. Uwo musore wari wapfuye ari musaza wa Leah, yari afite imyaka 21 gusa. Yakundaga gutera urwenya, abantu bamuri iruhande baticwa n'irungu na gake. Abari mu rugo nta n'umwe utarariraga. Nta kintu kibabaza nko kubona umuntu wakundaga ari muzima apfuye mu buryo butunguranye nk'ubwo uwo musore kandi akiri muto bigezaho. Jennifer yahuye na Leah aramuhobera gusa buri jambo amubwira. Nawe yatekerezaga amarira yarira aramutse abuze musaza we Caleb akumva bimurenze. Agahinda karamufasha atangira kurirana na Leah, bajya mu cyumba kugira ngo badakomeza kuririra mu bantu. Yamuhaye kagapfukamunwa na rinete. Leah arishima cyane ati nari nabitekereje ariko mbura imbaraga zo kugira aho nabituma. Uwakoze cyane urabinzanira. Jennifer yongeye kumuhobera aramukomeza aramubwira ati hangane Leah, nzi neza ko kubyakira bigoye kandi rwose bizakomeza kukugora. Icyo ngusaba ni kimwe, basi ntuhagarika amarira na gake, ntugerageze na rimwe kuba wakwanga kurira kuko nutarira umutima wawe uzaremererwa kurushaho utinde no kwiyakira. Ubusanzwe kudafunga amarira mu gihe umuntu apfushije umuntu akunda ahubwo agahitamo kurira ukabyumva bigira umumaro ukomeye haba ku mutima no mu buzima bwo mu mutwe. Iyo umuntu apfushije aba ari mu bihe bikomeye by'akababaro bimutera guhangayika, kandi kurira ni bimwe mu bisohora ubwo bubabare bikamufasha kugabanya amarangamutima y'agahinda kaba katoroshye. Nubwo hari abumva ko kurira ari intege nke cyangwa ko byabakoze isoni, siko biri. Kurira ni ibintu karemano Imana yashyize mu muntu kugira ngo ujye bimugabanyiriza agahinda. Iyo umuntu yirengagije gusohora amarira cyangwa akanga kurira kandi abishaka, ashobora kwikurura ingaruka ziremereye mu mutima no mu mubiri. Kwifata bikabije bishobora gutera ibibazo mu mikorere y'umutima, ubwiyongere bw'umuvuduko w'amaraso, stress y'umurengera, ndetse bikaba intandaro y'agahinda gakabije, bimwe bita depression cyangwa kwiheba. Amarira ni uburyo bw'umubiri bwo gusohora ibyiyumvo bikabije biba bitoroshye kuvugwa cyangwa gusobanurwa. Kurira kandi bifasha umuntu kwemera ibyabaye. Iyo umuntu yemeye ko akunda apfuye akabazwa nabyo mu buryo bugaragara, aba ateye intambwe ya mbere imuganisha ku gukira no gukomeza ubuzima. Iyo ufashe umwanya wo kurira, uri kwemerera umutima wawe kugira icyo ugeraho muri urwo rugendo rw'akababaro,
bityo ntibyirunde imbere muri wowe ngo umunsi umwe bizagutere no guhungabana bikomeye. Abahanga mu by'ubuzima bwo mu mutwe bavuga ko kwemerera umuntu kurira ari kimwe mu bimufasha gusohoka mu gihe gikabije cy'akababaro no gupfusha. Nicyo gituma abajyanama n'abafasha abantu mu bihe bikomeye babashishikariza kureka amarira agasohoka aho kuyafunga. Jennifer usobanukiwe neza yakomeje kubwira Leah ati amarira si ikimenyetso cy'intege nke cyangwa kutihangana, ahubwo ni ikimenyetso cy'uko umuntu afite umutima ukunda, wiyumvisha ibintu kandi ufite ubushobozi bwo gutekereza no kubabazwa n'ubuzima. Ni uburyo bwo gusana umutima, kwirekura no kwiyakira. Iyo urize mu buryo bwuzuye bituma uko iminsi igenda ihita umutima ugerageza kwiyubaka bundi bushya, kabone n'iyo ibyabaye byaba bigikomeje kukubabaza. Leah yaramwumviye araturikararira kuko kuva kare yageragezaga kwihagararaho ngo atiteza abantu. Kubera ko ari kumwe na Jennifer ari babiri bonyine, yamwubitse umutwe ku bibero ararira cyane, arira atabaza. Jennifer amurekarira uko abyumva. Iryo joro yararira ariko bucya agahinda kagabanutse, kuko amaso yari yabaye umutuku nk'ibishirira. Yirebye mu ndorerwamo ashimira Jennifer wamuzaniye rinete za fime. Jennifer niwe wari inshuti y'akadasohoka, yagombaga kumuba hafi muri ako gahinda. Amasaha yo kujya gushyingura yarageze, berekeza mu irimbi n'amaguru baririmba indirimbo zo gusezera kuri uwo musore. Ku irimbi hari huzuye abantu benshi cyane bari mu ngeri zose. Abakobwa bose yateretaga akiriho abatendeka bagiyeyo nabo bari kurira nk'ababuze umukunzi wabo. Bamwe barizwaga nuko yabatendekaga, baribwiraga ko ari bakunda bonyine. Umwe byaramutunguye kubona abantu bari gutungirana agatoki berekana umukobwa uri hirya yarize cyane, bavuga ko ari umukunzi we kandi ko bari no kuzabana. Abakobwa nka batatu bariraga bavuga ko wapfuye ari umukunzi wabo kandi ko bari kuzabana. Bahuriye hamwe, umwe aravuga ati mbabajwe nuko yapfuye, ariko none mbabajwe nuko atigeze ambwiza ukuri. Njye ubwanjye ninyure kuri mama w'umusore ariko ubwira undi mukobwa ati niwe wari kuzambera umukazana, ngo yagukundaga, ngo yahoraga kuvuga. Twebwe ubanza yadufataga nk'abo kumumara irungu gusa. Uwo musore akiriho yakundanaga n'abakobwa barenze batatu kandi bose yababwiraga ko abakunda, buri umwe akamubwira ko ari we akunda wenyine, akamusezeranya ko bazabana. Yaba amuketse amubaza ku bandi bakobwa bamuhamagaraga cyangwa bo yamwumvagaho, akamubwira ko ari ibisanzwe ko umuntu muzima avugana n'abantu batandukanye atabitewe n'uko baba bakundana gusa. Hafi ya bose yari yarabahaye impano kugira ngo bahamirize ko buri umwe amukunda wenyine. Icyakora hari harimo umwe yari yarajyanye iwabo yaranamweretse mama we. Uwo rero niwe wenyine nyina yari azi, avuga ati uko biri kose apfuye afite umusheri bari kuzabana. Nyamara abandi bakobwa yabwiraga ko akunda bose bari baje nk'abaje gushyingura uwari kuzaba umugabo wabo. Bamwe bari bashatse n'abantu bo kubaherekeza kuko nyine babwiraga bagenzi babo ko bafite umukunzi bendaga kubana, akaba yari yapfuye. Bakoze imihango yose y'ishyingura, basoje wa musore Jennifer yibeshyeho bongera gukubitana amaso nawe yaje gushyingura. Noneho yari yambaye ingofero cyangwa agapfukamunwa. Yaraje asuhuza Leah aramubwira ati ihangane kandi ukomeze umutima, Imana iragukunda kandi izakuba hafi muri ibihe bitoroshye iri gucamo. Leah yaramushimiye. Jennifer itamubaza ati so nibeshyeho mu mujyi? Nawe ati yego, nanjye ndakubonye mpita nibuka ko ejo wanyibeshyeho. Burya se wari uje kwa Leah? Nawe ati yego, Leah ni inshuti yanjye. Jennifer yahise asobanurira Leah ati uyu musore namwitiranyije na Deve, nagize ngo ni sheri wawe. Leah atari ko baranareshya koko. Jennifer atari ko sheri wawe mperuka ejo, uyu munsi ntabwo namubonye. Nawe ati twese twavuye mu rugo kandi twifuzaga ko hagira umuntu hasigara. Yabyemeye rero arahatubera. Kubera ko umuvundo w'abantu bari bavuye gushyingura wari mwinshi, uwo musore yabwiye Leah ati none se mwaretse tukajyana mu mujyi ko ari hafi mukabanza kuruhuka, mu rugo ntimwaza kuba mujyeyo mu kanya? Leah yabitekerejeho ataragira icyo amusubiza, aramubwira ati ntabwo ndi bubatinze, ahubwo nimuze tujyane, hari n'akantu nshaka kuguha. Ntuhangayikishwe nuko muri buze kugerayo, ndabategera akamoto. Leah yarabyemeye, we na Jennifer bajyana mu mujyi. Uwo musore yacuruzaga amafanta n'amaji, acuruza n'utundi tuntu. Binjiyemo baha fanta ikonje, abwira Leah turabizi musaza wawe twari inshuti zikomeye, yari inshuti yanjye pe. Natekereje nsanga ushobora kugira abantu benshi bari buze ko gufata mu mugongo nkawe ubwawe. Nifuzaga kuguha udufanta rero ukaza kureba uko bakira ku giti cyawe. Nahageze nsanga papa we yiguriye inzoga zisembuye gusa, abantu batazinywa babuze icyo bafata. Ntekereza ko n'inshuti zawe zaturutse kure, zimwe ziri bunarare zishobora kubirenganiramo. Leah yaramushimiye. Umusore afata amafanta nk'amacupa 60 ya plastike ayashyira mu mufuka, awuhambira kuri moto mu gihe bo bari bakinywe yarabakirije. Barasoje barahaguruka ngo bagende, abategera moto ebyiri buri muntu iye, nawe yuririye atwara ayo mafanta. Bageze iwabo wa Leah, nubwo hari abantu benshi bashaka inzira, Leah na Jennifer bamujya imbere bajyana mu cyumba cya Leah watwaye ayo mafanta kugira ngo atagira n'undi muntu uza kuyabona akayihera wataragenewe. Uwo musore yisubiriye inyuma asubira mu kazi ke. Ntabwo atari yagize abikorera inshuti yari yapfuye. Nubwo Leah yari yapfushije ababaye, byaramushimishije kuba umusore yaramwitayeho muri ubwo buryo, ikintu kitari kigeze gikorwa n'undi muntu uwo ari we wese. Abantu benshi n'ubundi babayagiraga muri rusange, nta muntu wigeze amwitaho nkawe ku giti cye.
abari bavuye gushyingura baje mu rugo gukaraba intoki bari bari kubakiriza ibyo kunywa bitandukanye. Jennifer afasha Leah bakusanya inshuti ze zose nabo barazakira. Mu mutima Jennifer yarishimiye uwo musore wari wafashije Leah muri ubwo buryo, akumva ari umwana mwiza ashaka no kumugira inshuti. Mu gitondo yagombaga gutaha iwabo. Iryo ryari ijoro rya kabiri aharaye. Mbere yo kugenda yaramubwiye ati uriya musore yarakoze cyane pe, merekeza munyureho musezereho nanamushimire. Leah ati ntaribi reka ngo herekeze tujyeyo wasanga wenda wahise unamwikundira. Jennifer abihakanye amubwira ko ari bisanzwe nyine ko yamwishimiye kuko ari umwana mwiza. Bagiye mu mujyi cyane ko bari kuhagenda nk'iminota 20 bageze yongera kubaha izindi fanta. Jennifer yari yatinye kumusaba nimero ariko yarabyifuzaga. Uwo musore yatangiye kubaganiriza mubaza amazina. Jennifer bivuze umusore agwa mu kantu. Yavuye muri kontwari aramwegera aramubaza ati witwa nde? Umukobwa ati nitwa Zuba Jennifer. Umusore ati noneho nibwo nemeye ko abantu bitiranwa. Jennifer ati nitiranwa nande se? Umusore ati umuntu mwitiranwa amazina yombi. Jennifer nawe atari kuzi ko ntaramenya izina ryawe. Nabwiraga Leah ngo wa musore n'umwana mwiza, nawe ati nibyo uriya musore ntaribirye ariko sinibuka kumubaza uko witwa. Witwa nde? Yavuze izina rimwe ati nitwa Iradukunda. Umukobwa ati rinde? Nawe ati rinde ni Junior. Jennifer nawe yikanzemo ati witwa nde? Umusore ati nitwa Iradukunda Junior. Jennifer ati ntabwo bibaho. Ni gute se haba hari umuntu twitiranwa amazina yombi wowe uzi? Nanjye nkaba hari uwo nzi mwitiranwa amazina yose. Leah we yarumiwe atangira kubaseka arababwira ati murangurira akantu ye. Dore nabahuje none mutangiye kubeshyana ngo buri wese azo undi muntu witwa ayo mazina. Ariko Jennifer we ndamuzi. Abonye ko witwa yagiye kubwira amazina yo ugasanga hari ahandi uyazi. Nawe umubwiye ayawe arakwigana. Ntubonye kuko wabanje kwikangamo neza ariko nawe abyigize. Umubwiye ukuntu ayo mazina hari ahantu yazi nawe ahita kwigana akubwira ko amazina yawe hari ahandi ayazi. Barasetse ariko Jennifer agiramo ubwoba. Yabwiye Junior ati mbabarira umpe nimero yawe. Junior yavuze umubare wa mbere arakomeza ageze ku mubare wa 5 kumwe wandika amanimero akagenda azamuka yiri kwandika imibare yarimo hasigara nimero imwe gusa. Yahise amuca mu ijambo ubwo avuga indi mibare yakurikiragaho. Junior nawe aratungurwa. Byarahoraga neza. Junior yaramubajije ati none se ni wowe ufite nimero isozwa n'156? Nawe ati yego ni nimero yanjye nshyashya abantu benshi ntibayizi. Jennifer yaramubwiye ati ahubwo reka nyikubipishe urebe niba ihura n'iyo uri kuvuga. Akimubipa yasanze ariyo nawe ayifite. Leah yatangiye kwivugisha ati ariko muri kunye n'ibiki? Ni gute mwari mwarigize nk'aho mutaziranye kandi musanzwe muziranye? Mwagize aho guhana amanimero mutaziranye se? Wenda iyo mwaba afite undi nari kubyumva. Ariko Junior we yawe yafashe n'imibare isoza. Jennifer yari yakomeje kugira ubwoba. Junior nawe yatunguwe cyane barebana mu maso umwanya munini. Jennifer ageze aramubwira ati John uratangaje ariko ngushimiye mbikuye ku mutima, uriya munsi warantabaye. Junior nawe ati Jenny nari mfite amatsiko yo gukubona amaso ku maso none birabaye. Leah yatangiye kwirakaza kuko abonaga bari kumuhisha ibintu byinshi. Junior yateye agatebe imbere ye aramubaza ati none se urakomeje niwe Zuba Jennifer wanyandikiye yanyitiranyije na musaza we? Jennifer ati ahubwo kuko niwe Junior nandikiye namwitiranyije na Caleb musaza wanjye namusaba amafaranga ntazuyaza agahita yohereza atazi n'uwo ndi we. Bongeye kurebana mu maso bose bagira isoni. Junior aramuhagurutsa ati banza unsuhuze pe kuko navuga ko aribwo bwa mbere nkubonye. Yarahagurutse aramuhobera agira ikiniga aramubwira ati Junior Imana izaguha umugisha. Ubundi se kuki wahise umboroka? Junior nawe ati ndabyibutse ukinyandikira nakohereje amafaranga mpita nk'umboroka ngo utaza kumbaza byinshi. Nari mfite abakiriya benshi kandi ntiwari kumpamagara nyireba ngo nkwihorere. Ariko nka nyuma y'amezi 2 nagukuyemo da. Abantu bose nari naraborotse nabakuyemo cyane ko n'ubundi numvaga ko 3,000 bitari birenze ku buryo nari gutekereza ko uzanyishyura. Jennifer yongeye kumuhobera aramushimira aramubwira ati warantabaye cyane. Iyo ataba wowe sinzi ko uriya munsi byari kugenda. Leah yumvise bari kumucanga abaza Junior ati none se mwambwira uko bimeze mukareka kungurisha? Nawe ati njye nari ndi gucuruza mfite abakiriya benshi byatare. Ngiye kubona mbona message muri telefoni yanjye ivuga ngo nimubabarire mwohereze 2,000 kuri telefoni arenze aho ngo mbikore nihuse ngo ibindi arabimbwira nyuma. Ariko hari izina kare nkajya muza ngo numve niba ari Karema mbese amazina arimo kare yose ndayagerageza. Naketse ko ashobora kuba nyibeshyeho byanga bikunda. Arenze aho ngo mbikore nihuse ngo ibindi arabimbwira. Naketse ko ashobora kuba nyibeshyeho byanga bikunda. Gusa namugiriye impuhwe kuko yari yarengeje ati baranyibye none mbuze yo kwishyira muri restaurant kandi ndacyari mu isoko. Nagize mwe ndavuga nuko biri kose nubwo uyu muntu anyibeshyeho agize ikibazo gikomeye kandi amafaranga bari kumusaba si menshi. Kumufasha nkamwohereza ibyo 2,000 byari biruta uko nagurira umuntu icupa hazi. Narebye kuri telefoni nsanga nafite amafaranga agera no mu 1,000. Uwo munsi sinzi uko byari byagenze abantu bose bayame mu ntoki kuko nari niyemeje kumufasha wenda akaza kumenya nyuma ko yibeshye ariko namufashije kuhava. Ndasabye umukiriya wari uri kunywa agafata kumfasha. Nahise mubaza nifite amafaranga 3,000 kuri simukadi ngo nguhe nimero yanshyirireho. Nawe ati ndayafite nayagushyiriraho nta ribi ubwo ndaba nkwishyuye.
namaye nimero yari nyandikiye mubaza amazina abonye ambwira ko ari Zuba Jennifer, ariko atarayohereza nongera kubona akamesaje kavuga ngo karibu mwana, wakohereje nibura icyatanu gusa nkareba ko mva hano, ngo uzi ko bari kumbwira ngo ndi umujura, ngo nari nshaka kubajijisha nkarya nkagenda ntishyuye, yarengejeho ngo ningera mu rugo ndagusobanurira ngo ushyiraho icyatanu wenda ndagaruka n'amaguru. Nabwiye uwo mugabo ntigira vuba uyashyireho, umuntu ugiye kuyohereza arayakeneye cyane. Nubwo yasabaga icyatanu cyangwa bibiri, nasabye ko amushyiraho 3,000 akarenzaho 200 yo gukata, kuko hari abantu benshi b'amafaranga yo kuri telefoni bakayanga. Hahise haza abakiriya benshi ntangira kubakira, ariko nanone numvaga ntashaka kuza kwisobanura ku muntu nari nohereje amafaranga mu gihe ari kuba mpamagaye. Nari nifite n'akantu k'akajinya, abantu b'abakobwa narabarakariye kuko na Jennifer nabonaga ko byanga bikunda ari umukobwa ngendeye ku izina, mpita muboroka ngo atazanampamagara agiye kumbaza byinshi by'uko namuhaye amafaranga ntamuzi. Jennifer amuciye mu ijambo aramubaza ati none se niki cyaguteye umujinya kigatuma abakobwa benshi baboroka? Nawe ati ni birebire mwana, ubanza ubwire rero yuko byakugendekeye nanjye numvireho. Jennifer yababwiye inkuru yose y'ibyamubayeho, rero ababwira tumva rero mbabwire, mwebwe ntabwo mwihuje gutya gusa, uko biri kose hari izindi mbaraga zibyihishe inyuma. Ejo twagiye gushyingura yambwiye ko yabanje gukwitiranya n'umukunzi wanjye, ibyo byazaga byongera kuri ayo mafaranga wamwohereje utanamuzi, none birangiye mumenyanye kandi nta n'umwe ubigizemo uruhare. Ubwo se murumva ibyo bintu bisanzwe? Mushaka mwabinywera da, wasanga ari Imana yashatse ko mumenyana. Baramusetse, ariko Junior aseka afitemo ubwoba kuko atekereje kuri ayo magambo ya Leah, kuko agasanga bitaba byikoze gutyo gusa. Jennifer we yari ifite amatsiko yo kumenya impamvu yaborokaga abantu bose b'abakobwa. Junior yaramusobanurira aramubwira ati Jennifer, inkuru yanjye umuntu wari uyizi ni musaza wa Leah gusa. Hari umukobwa wigeze kumbabaza bya danje, amindura umuntu ntigeze ntekereza ko nzaba we. Twari turi mu rukundo rugurumana bya hatari, naramukunze n'umutima wanjye wose, naramwubahaga naramwimariyemo, navuga ku by'ejo hazaza ngatekereza kuri we. Mu nzozi zanjye zose yabaga arimo, mbese numva ko nta wundi tuzabana utari we. Ariko yaje kumpinduka mu buryo butunguranye, yaje gusanga undi musore mbimenya atari we ubimbwiye. Hari umusore wari wamupositinze kuri Facebook yanditse ko ari umugore we. Naramuhamagaye ngo atsobanurire, telefone yitabwa n'umusore arambwira tushaka iki ku mugore wanjye. Nagize ngo ndikorota, ndamubaza umukunzi wanjye ari he, nawe atari kumwe n'umugabo we. Uwo mukobwa yamwatse telefoni arambwira ati hangane sheri, nibagiye kukubwira ko nishakiye umugabo. Naribwiye nti wenda hari bari kunyinisha, mbanza gukupa ngo ntekereze neza ho gato, mbona aranyandikiye ngo June, nanjye nashatse ntabiteganyaga. Urabizi ko nta musore upfa gukunda umukobwa umwe? Ndabizi ntiwabura abandi bakobwa wantendekagaho, kandi nanjye nuko byari bimeze, nakundanaga n'abasore benshi, mvuga ntuzagira gahunda mbere nzabana nawe, n'ubundi urabenga ngo wari utegereje akazagutenga umaze kurenga igihe cyo gushaka, abaguteretaga bose barishakiye abagore. Ubwo nyine mu wateretaga nkuremo, njye mvuye mu kibuga kabisa. Ariko turi kumwe, uramutse ukeneye ubufasha ukumva ninjye urabuguha wamvugisha. Junior yarakomeje ati nagize ngo ari kumbeshya, ndamubaza nti none se urakomeje? Nawe ati nari maze iminsi 2 naragiye kumusura, ngiye gutanyumvisha ukuntu ashobora kuba yaranteye inda, anyereka ukuntu tubanye bitamugora, ndavuga n'ubundi se ndarwana n'iki, nuko nahise nigumirayo n'ubundi byose no gushaka. Junior yamubaje niba yarigeze amukunda nibura, umukobwa amubwira ko yamukundaga ariko ko atari we wenyine. Jennifer yababajwe n'iyo nkuru, nari imutera agahinda, baramwihanganishije, nawe arakomeza arababwira ati icyo gihe nahise mfata umwanzuro ko utazapfa nsubiye mu rukundo. Umukobwa yarampamagaraga ngo wenda mbaze amakuru, umujinya ukanyica nkumva murakariye ntashaka kuvugana nawe. Abenshi nanababorokaga mbizi neza ko bafite abakunzi nta rukundo banshakaho, uretse wenda abakiriya bazaga nkavugana nabo, nta bandi bakobwa nigeze mvugisha. Kandi na n'ubu nukomeze kubona natunze nimero y'umukobwa biramvuna, sinapfa kuyimusaba uko byagenda kose. Rero yaramubwiye ati John, ibintu wakoze si byiza nubwo bwose wari ubabaye. Ntabwo ari byiza na gato ko umuntu afata umwanzuro wo kutavugisha abandi bakobwa bose ngo ni ukubera ko umwe yamwanze cyangwa yamubabaje. Ibyo ni ukwibeshya ku miterere y'abantu, ugafata agahinda watewe n'umuntu umwe ugashyira abantu bose mu gatebo kamwe. Ibyo rero yamubwiraga byari ukuri. Jennifer amushyigikira mwunganira amubwira ko buri muntu wese aba afite imiterere ye, imitekerereze ye, uburere yahawe butandukanye n'ubw'abandi n'imyitwarire ye yihariye. Yanamubwiye ko kuba umukobwa umwe yakwanga umusore ntamwemerera urukundo cyangwa se akamubeshya bitaba bisobanuye ko abakobwa bose ariko bameze. Iyo bashyize mu gatebo kamwe ubura amahirwe yo kubona abandi bashobora kuvamo inshuti nziza, cyangwa se ugatinda guhura n'Imana yaguteguriye mu gihe kizaza. Iyo umuntu akomerekejwe mu rukundo aba akeneye gukira ibikomere bitanyuze mu kurenganya abandi batagize uruhare mu gukomeretswa nawe. Basoje kuganira, Jennifer amusezeraho, Junior yamushimira kubwo kuba yaraje gufata Leah mu mugongo, arabareka baragenda. Yasigaye atekereza kuri Jennifer, ukuntu yasekaga, ukuntu yavugaga nk'umuntu uzi ubwenge kandi ufite umutima mwiza, yishimira kuba amenyanye nawe. Jennifer nawe yatashye amwishimiye, agera mu rugo ariyo nkuru afite yo kubwira musaza we Caleb. Caleb yamaze kumva iyo nkuru yose aramubwira ati nawe warakabije, wakabaye warapfuye kuyamwoherereza. Jennifer ati nari kuyamuha se tutavuganye? Caleb ati aho umumenye se wayamuhaye? Jennifer ati ariko nawe usigaye ungora, ubwo se urumva nari kuyakura hehe? Caleb ati wari kumpamagara nkayakuguriza? Nawe ati ngaho yame mwishyure.
yaramugurije yohereza amafaranga kuri nimero ya Junior, akibona aramuhamagara aramubwira ati none se Jennifer ko yampaye nari nzi ko byarangiye, nawe ati nifuzaga kukwishyura ariko sinari kuzaguha tutavuganye, umbabarira ahubwo naratinze. Junior yanze kubitindaho aramukupa yikomereza akazi ke. Nta mwanya munini yahaga abakobwa mu buzima bwe. Caleb yumvishije Jennifer ukuntu akwiriye gufatiraho, uwo musore ntatuma amucika. Jennifer aramuseka ariko nawe agiye kuryama bitekerezaho cyane, yumva ko akwiriye kugira icyo akora wenda akamufasha kwiyakira no kongera kumva ko abakobwa bose batari bamwe. Mu gitondo yaramwihamagariye atangiye kumubwira ukuntu ari umwana mwiza. Junior amusaba ko yaba amuretse bakaza kuvugana avuye mu kazi. Uwo mugoroba baganiriye umwanya munini, buri wese yishimira mugenzi we, biyemeza kujya bavugana kenshi. Ntibyatinze bisanze bavugana buri munsi, baragenda baba inshuti z'akadasohoka. Nibwiraga Junior atamuhamagaye ngo amubaze amakuru, ibyo yiriwemo n'ibyo yabaga ateganya gukora byose, kandi nawe akabimubwira. Hashize ukwezi ari uko bimeze, Jennifer ageze aho yigira inama yo kuzajya gusura Leah kugira ngo azabone uko anyura kuri Junior kuko yaramukumbuye. Yaramukumbuye uretse ko yatinyaga kubimubwira. Yagiye mu mujyi mbere yo kujya kureba Leah abanza kunyura kuri Junior. Akimubona yegetseho kuko atifuzaga ko abakiriya babinjirana bakabuza kuganira neza. Baraganira karahava. Jennifer agiye kugenda, Junior aramubwira ati Jennifer, nsigaye ngukunda kuko uvugisha biranshimisha. Ni ukuri ubu ngubu ntekereza ko nakize ibikomere byose nagiriye mu rukundo. Sinshaka kuvuga byinshi, gusa icyifuzo cyanjye ni uko wambera umukunzi. Ubitekerezeho, igisubizo ni cyiza uzambwira. Jennifer yanze kumugora, amubwira ko kuvuga iryo jambo kuri we bisa nko korosora wabyukaga. N'ubundi bose basaga nk'abakundana ukurikije uko baganiraga kenshi kandi mu buryo burimo amarangamutima. Jennifer agiye kwa Leah amubwira ko Junior byarangiye amubwiye ko amukunda kandi ko yatinze nawe yari kuzabimwibwirira. Leah byaramushimishije kuko nyuma na nyuma Jennifer wacaga abasore amazi yarabonye wakunda n'umutima we wose. Guhera ubwo batangiye kujya bavugana iby'urukundo, igihe kigeze bakora ubukwe basezerana kubana nk'umugabo n'umugore. Kugeza ubu Jennifer na Junior babanye mu mahoro. Amuserereza amubwira ati kwibeshya kwawe byaguhesheje umugabo. Ahari nanjye nzahimba nimero ninsanga ari umukobwa mubwire ko mukunda. Iyo abimubwiye Jennifer nawe aramusubiza ati ntabwo bihira bose, njye n'Imana yashakaga kunyihera umugabo ibinyuza muri izi nzira. Wowe uzaba ubikoze ku bushake bwawe ariko njye byarikoze, Imana niyo yabishatse. Aho harimo itandukaniro rero. Junior we ahora ashimira Imana yamuhuje na Jennifer kuko nyuma yo guhura nawe yibagiwe agahinda kose yagiriye mu rukundo, kandi aho babaniye iterambere rye rikaba ryararushijeho kwiyongera. Naho dusoreje inkuru yacu ya Jennifer na Junior bakundanye biturutse ku kwibeshya nimero. Dukomeze tubane no mu nkuru zikurikira.